Uko uzabona abantu bagusekera, bari kugusekera bati "Cassien Pizo wa Pizo wacu", abo bantu uzabitondere cyane. Bazaba bameze nka ya mpyisi ifite amenyo y'umweru dedede, yashinyika ishaka kuyakurisha. Impyisi niyo ya mbere igira mu kanwa heza, wari ubizi? Ariya menyo yayo iyo igushinyikiye iba ishaka kukuruma. Attention rero n'abagusekera bakubwira ati abo wapi. Ko ubuzima bwakwigishije ikintu gikomeye. Ntabwo ari ubuzima bwabinyigishije, ubwo ni ibintu nabonye nyine kandi nkabibona ku bandi, apana kuri njye. Nta bantu wari uzi batakiriho, ariko wakurikirana ugasesengura ugasanga bazize inshuti zabo zibaroze cyangwa zibatemye cyangwa zibashutse mu bundi buryo. Nta bantu uzi se bafunzwe, baguye mu byaha kubera abo bitaga inshuti zabo, nyamara wamara kugerayo ntibuke no kukuzanira uturayi, ahubwo akatangira kugira iciro ry'imigani ngo "Eh, burya, burya."